Ah, ve gibi düşüyüm, ve gümüne zero. Yine koye gusobanura none ubu nge ndagukunda birenze igipimo byarenze igipimo birarenze birarenze abana hari abana hari abana mureke wavuga ko abana bagira ibyabo bivugira iyo ugiye gutereta ni iki kineye bandaho bandaho bana nibaza kumwitegereza kandi buriya ngakunda gukora ku ibere ku ibere ku ibere Kore ukoze kwibere ari kintu bita santima santima ita izamuka izamuka nawe tugira santima none uvuga uti ifirishwe isho ifirishwe ifirishwe isho ifirishwe ngamvugira uti mwabagabo bamwe aho bahababoheye mwabagabo bamwe aho ngaho babahobeye Bugutti mwaba gavu mwe aho baha baboheye mwaba gavu mwe aho ngaho barimo kubaboha Yes, reka tubekaza bakomeje kubana natwe ibiganiro bitandukanye neza ariko mumeze neza cyane ibintu byamaze kugenda neza cyane fresh kuri kamera zacu nko muri kugenda nabona tuba turi kumwe n'abatumirwa batandukanye hirya no hino mu duce dutandukanye mu majyepfo mu byaruguru mu burasirazo no mu burengerazuba biba bigenda neza cyane twamugezeho rero ni wa mugabo mwiza cyane mwakunze ariko mbere uko muvuga wehe bako gukora subscribe kugira ngo biganire n'inkuru dukora gatanu kuri gatanu bijye bigenda neza cyane nk'ibisanzwe rero musore biteze Ni byiza cyane kandi nange ndabyishimiye kuba tuganiriye kuri uyu munsi. Wewe turimo kuganira ndanye ndabyishimiye cyane kandi ndumva nta kibazo gihari ko ndumva ari we gusa. Turi kumwe. Hanyuma amakuru yawe? Yari meza cyane. Witwa nde? Umuntu utakuzi yavuga witwa n'amazina yawe? Nge twa Singimana Gedeo. Gedeo ufite imyaka inga? Nge imyaka 23. 23 ufite umugore? Nta mugore mfite ubwo njyewe dushaka guteganya kugira ngo nzamushake muri iyi minsi kuko muri iyi minsi tuzakoresha n'ubukwe urateganya gukora ubukwe ryari buriya yenda abara nk'imyaka itanu yenda uzaba ufite imyaka ingahe uzaba ufite imyaka yenda 28 ndumvuze n'imibare warize se njye nagarukiye mwaka wa gatanu wagarukiye mu wa gatanu secondaire primaire wigaga ku kihe kigo nawe ikigo cya Skuri rumuri rumuri primary school hanyuma noneho wenda nyuma y'ibyo ufite umupira umupira tukureba hangaha urawukoresha iki ugikunda gukina agapira nge nkunda baro kandi nkunda bakinnyi kandi nkandi uwo muntu ukunda gusana icyo bita umupira uri umusani ndi umusani umuntu usana imipira umupira usana abagore usana umupira ariko natangaza kumburanye tujya nkunda abagore ntibagusana abo ntibagusana umupira Ibyo byo bijemo se ntabwo wabikora reka reka twebwe twatwarehaye imana n'uri umupadi oya njyewe ntabwo ndi umupadiri ubu njyewe ngira uko nitwaye mu buryo bwanjye kuko ntabwo nize nsenya muri gatulike kuko ngenda umu ADEPR usengera muri ADEPR ntabwo se ujya unywa inzoga reka reka ahubwo inzoga njyewe ndazirwanya kuko mu gihe cya kovide hagiye turwaye inzoga kugira ngo zitagaragara no mu mudugudu wacu kuko twebwe nitwebwe ishuri ry'abaturanyi ikibazo bari ikihe gituma utanywa inzoga njyewe ikibazo gituma nanywa inzoga niko covid yateye imbere nazimwaga tunasinzirika ese nk'umukristo wabaye umukristo umuntu aramutse agoye ku nzoga ntabwo wanywaho ntabwo nanywa kuko byakunda reka reka ntabwo byakunda kugira ngo bikunde ikindi kintu utajya ukunda kunywa ni igihe ikindi kintu usibye inzoga njyewe nawe nta kindi kintu njya nkunda kunywa usibye icyayi unywa icyayi niba kuri umuyisilamu uri umuyisilamu unywa ADEPR se njyewe nyine icyayi abadeperi bose bakunda kunywa icyayi keretse ba bandi bananiranye nibo bakunda kunywa ibiyobyabwenge batayabumvikana n'itorero ubundi ibiyobyabwenge turabizi ko ari bibi cyane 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 nko ku rubyiruko iyo umuntu anywa ibiyobyabwenge usanga ari ibintu bikomeye cyane wenda ni nk'icyo wavuga ku bantu banywa ibiyobyabwenge
nicyo babwira abashigeza kubireka ku bantu babinywa aho kubinywa ni icyaha uko yibinyweye na minsi ufite yo kuzarama kuri isi kuri isi kuyibaho narindi nahandi hano wabona heza kuri isi uko hasi hose ni ubusa hanyuma wenda utubwiye ko wize mu mashuri abanza gukora mu wa gatanu byagenze bite kugira ngo udakomeza ngo wige na segonde nabuze ubushobozi mbubuze ndihangana tuza nyakwishabikira nyagushakisha hanze mbona iminsi ndayiramye nubwo umuntu avuga ko kuri ubu ngubu bigeze ku kino n'uho ugeze ku kino ibintu nkora ntabwo nize nishyize kugira ngo ngire icyo nshakisha nakora kuko ibyo nkora njyewe mbese ni ikintunga uko no kugira ngo nawe mbone ko ejo bwacye n'ejo bwacye nk'abamuhanzi ariyo muhanzi n'indera bamwita Tewo wiringiye Imana hari indirimbo yesu uzi arakangira kwemera aragwisha nawe gacakanza waturirimbe kuri ako karirimbo tuko iyo ndirimbo rero ntabwo yose nyiza ariko buriya fatiraho hagati mfata gakeya icyo nkundiye imana rero imana barakwangika kwemera baraguca nawe gacakanza barakuruma nawe gahuba Hey, ndumva indirimbo yiza ahubwo wewe se ubunandirimbo yabwite ufite ko numva ufite ibyiza no babumuhanda. Indirimbo urageze unitonde neza. Ubwo nayatekerezaho kuko bitekereza nabyo bisaba amasomo mirika bigasaba gutekereza cyane. Kora gupfa kuvuga ibyo utari ko batatekereje kandi utizeho. Ikintu abantu bakiriho kandi utekerezaho kugira ngo ugisore. Unyarakanwega buriya kukavugisha nako kagira gitekereza. Hanyuma wenda mu Rwanda urabizi umuziki waho. Suko ni umuziki? Mu Rwanda bayita coffee. Personally. Personally. Ninde muhanzi ukunda mu Rwanda? Wa mu Rwanda ngiye nkunda Medi. Ndirimba za Medi zinizi. Bega ibyishimo. Bega umunezero. Biragoye gusobanura. None ubu yenda gukunda. Birenze igipimo byarenze igipimo numva ngo wa mushushu wawe wamugeze ako karimo rakamuririmba wayihati wayihani basikiti yitwa nde musuhuze musuhuze kuri televiziyo buriya reka nkubwize ukuri buriya hari igihe abantu bahura bakaba inshuti bakaganira ariko barankunda umuntu umwe gusa rukumbi ariko buriya nawe uramugira ni iki kigushimishije muri kumwe Niki kigushimisha? Iki kigushimisha nuko nsekera. Naye kigenze kera cyane. Nuko yansekeye. Numva binejeje. Kuko yanejejeje. Naye umutima wange uratuza. Nese ubwo ngubwo ukora iki kugira ngo musete? Musete. Ni nk'iki kintu ukora kugira ngo musete? Mwereke indoro nziza. Samwe sanubwo akora ko kana k'indoro turebe. Ni ibintu bitubamo. Muri iyi moto tagira indoro nziza cyangwa umuntu akwenda bacyamuna ganire naje nago yabona urukundo ataganiye n'abantu uko ukunda n'abantu ibintu bya mbere yamaze wenda tuvuge yamaze kugusekera ukishima iguna yanseko ye nziza ni cyo kintu kinda gukorera ukuna cyaragushimije birarenze nabo aba yarabana muri cyo avuga ko abana bagira ibya bivugira ariko uri umuntu w'umugabo nagira isoni zo kubivuga ariko wanze no kumutubwira ntabwo namuvuga ko hanyuma wenda iyo ugiye gutereta n'iki kintu yibandaho yibandaho bane bamaze kumwitegereza kandi buriya nkakunda gukora ku ibere ku ibere ku ibere uko ni ukoze ku ibere hari ikintu bita santima santimita izamuka izamuka nawe tugira santima icyo gihe wenda ngo santima ubundi se wabirwa n'iki ko santima zaje santima zaje iyo ukoze ku ibere mu kuguru hazamo ikintu kimeze nk'isesemi iyo ugiye kugira igisesemi buriya nawe tugira santima kandi ugize santima bituma umukunzi wawe nawe agira santima kuko iyo umaze gukora ku ibere umukwita agashyi ku itama umukwita agashyi ku itama nawe ukumva ko ari ukuri utamubeshya iyo amenye ko utamubeshya nawe arishima cyane iyo umaze kwishima ashobora kuzana agahita aguha nawe akabizo twabonye ufite umupira uri umukinnyi ubundi wajya gukina umupira njye nakina umupira ndi umwana wakinaga muri kangahe yakinaga ngewe gatatu
yakinaga gatatu uri umudefense ntigira ari bigeze gutsinduka baba nindo bagutse nta muntu ntsinda ko ngiye ubwo besha bangu nabateze eh warategana nana natamukije umusema ngo natamurenza cyangwa waravunanaka eh kaka nyina natigaga nyanga usigaho ngaho kumeza ngiye kwitsindira ahubwo eh none se uzi kuvuga ijambo subscribe subscribe bugango subscribe subscribe ariko nubwo mivuze nabi oya nako bivuze nabi nagerageje uko aramutabaje no kwivuga ko urumirwa nyabujya rumvuna niyo numvunye nago ndongora cyane reka reka ndagerageza nkaheta nucisha bugufi ngamvugira uti mwabagabo bamwe aho baha baboheye mwabagabo bamwe ahanga babahobeye Bukuti mga wago mga huwa haba bo hei. Mga wago mga mga. Anga wa mga kuwa bo ha. Bukuti mga haba bo hei. Nagwari kuwa bo. Kichinya nguwa na kichinya. Ayma kami. Katumururimi. Kuhina. Kale kini wago. Anjisa nisa ku. Ehe. Rura kura nye chan. No no bukuti. Ifiri ishkishu. Ifirishwa Ifirishwa ishu Ifirishwa Oya uvuga ifi surize cyo mu mazi ifi ndarize hakaza nishu amasho yangabahinga ifi none hari ukurya ukarisha iki umva ifi nishishu Ifirishwa ishu ifi irishwa ishu ehe ngabivuga neza twi ifi irishwa ishu irishwa ishu Efirishishu. Ehe. Hanyuma tugana ku musozo n'icyo basaba abantu bagukurikiye abaguteza amatwi n'abandi bantu bose baraho nga. Abantu bose bankurikiye bashatse cye bankorera n'ukundi nkunga witegeze mfite ngiye n'aba nashobora gukina filme aba naba nashobora muziki nkaba nabatanya n'abandi bakigera rugendo banje tugafatanya ngiye tukazamura muziki Zose zikamya yuko ndi icyamamare azajyanze nkavuga ati turakoresha ishusho ingana gucyacya turakoresha iyi karabi meza gucyacya cyangwa turashaka abantu batera nkunga batera inkunga kugira ngo tuzamuke mu ntera ariko hari ikintu cyakimbabaza hari inshuti zacu ziba zarazamutse mu ntera zabaka mu ntera zikabirwa bari umuntu abazo kugira ngo nabo zose zamuke mu ntera Wenda ni nkande wifuza ko yagufasha muri filime no mu muziki. Muri filime? Murange mu muziki abantu bita Jacques. Jacques buriya yakina akunana Rosine aranshinje cyane. Niyo mbivuze ndaseka. Gira ikintu ubwira Rosine. Rosine n'umushiki wacu cyangwa umukuru wacu. Yakabaye utekerezaho kandi tuzine ko tumukunda muri filime. Kandi tuzine za yuko Anjuti yacu nzira nzamutse mu ntero azamushimira cyane urakoze urakoze cyane nawe turagushimiye nizere ko uraza kuguma kugubwa neza yego namwese sawa basuhuza ati murabe bye bye my